Attention, reka turebe. Keve arayisungamo, umuzamu arawuburo, arashota, Basane arawuswata we. Mbega swate kinyejana! Basane we yayitanze vava cyane. None hariya santire imbere zawo. Terekamo, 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 terekamo! Dore umufana mu gicu, dore umureba mu gicu muri stade. Igitego bari bagitse, bagishatse, bakibuze, baterekamo neza cyane. Umwana w'Urubavu, Ishimwe Fiston, umupira wamuzamura, cross nziza cyane bita Serumogo Al Omar imbere z'amagaze wenyine, ashyira umutwe. Ndetse n'abafana batari aba Rayon Sports, ibyo byose, iminota 67 gutya 68, Rayon Sports 1, ikipe ya Police FC 0. Match ikaba ikomeye, ihinduye isura. Sinzi uwo barimo kumwaza no muri stade. Hari umusore w'ikipe ya Rayon Sports uryamye hasi, umu polisi aryamye hasi. Seretse match ntabwo yakomeza, agomba gusifura. Akaba ari uko uwo barimo kumwaza, ariko baramwaza, bareba babonye akuka stade yose. Noneho Police FC irimo irafana ndetse n'abafana batari aba Rayon Sports, ibyo ari byo byose, iminota 67 gutya 68, Rayon Sports 1, ikipe ya Police FC 0. Ni shampiyona ikomeye ihinduye isura, irimo za algebra. Hari umusore w'ikipe ya Rayon Sports uryamye hasi, umupolisi uryamye hasi. Seretse match ntabwo yakomeza, agomba gusifura. Tsinde nanjye mbone urufaranga. Akaba ari uko gahunda zimeze, abareba babonye kuka stade yose. Noneho irimo irafana muri stade rwo hejuru, ariko barimo ku rwego rwo hejuru, shampiyona ikomeye cyane, ikomeye. Uwo barimo kumwaza, ariko barimo baramwaza, nari nabibabwiye, ni shampiyona irakomeye, irimo za algebra ndetse n'abafana ba Rayon Sports, ibyo ari byo byose, iminota 67 gutya 68, Rayon Sports 1, ikipe ya Police FC 0. Match ikaba ikomeye, ihinduye isura. Wikendi mubaga amahene, abareba azamanuka ku bwinshi. Hari umusore w'ikipe ya Rayon Sports uryamye hasi, umu polisi. Umusore Ishimwe Fiston, umusore wahariya mu ntara y'Iburengerazuba, aterekamo igitego kimwe cya ekipe ya Rayon Sport. Rayon Sport 1, kipe ya Polisi Football Club 0. Ubu noneho ibintu bitangiye kujya mu buryo, kubera ko ubu tuvugana ikipe ya Rayon Sport iri ku mwanya wa mbere, irimo irarusha ikipe ya APR Football Club inota 1. Kapiteni Muhire Keve, Muhire Keve kinana, ariko barawitwarira abasore ba ekipe ya Polisi Football Club. Polisi Football Club barashakisha uburyo bakishyura, ariko bata umupira warenze, ni uwo kurengurwa na ekipe ya Polisi Football Club. Dize Samuel subiza inyuma kwa Chimezi, Chimezi, Chimezi irambura pase, pase shakisha kwa Christian, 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 umusore wahoze muri ikipe ya APR Football Club, subiza inyuma kwa Chimezi, Chimezi, Chimezi na Dize Samuel, Samuel wanabere kapiteni ikipe ya Rayon Sport. Chimezi, Chimezi rambura pasi, shakisha Serumogo Omar, aragashyushya gacyati, muhereze Bahe, kapiteni Muhire Keve, Muhire Keve kinana na kapiteni Mukave Muhire, aramurambura, arakwera imira, ashakisha Fisto sore zamu ekipe ya Polisi, ahita awufata, shakisha n'ubundi, bati tereka ngo mwamukoreye ikosa. Ndakubwiye, ibintu bibaye hano muri stade ni ibindi bindi. Ibintu bibaye hano muri stade ni inkuru ndende, ni inkuru ndende ndende igomba kuzigwa n'abantu benshi cyane. Uwitwa Taichi akaba agiye hanze, akaba asimbuwe na nimero 22, umusore wa kipe. ya Police Football Club. Dize Samuel rambura passe bati umupira no kurengurwa na ekipe ya Rayon Sport. Ninde uri burengura umupira ni Bugingo Hakim. Bugingo surambaye nimero 22 mu mugongo, kora fotromesha arahereza nde rwakavuga ati tonde gato cyane, arambura bati n'ubundi sore ekipe ya Police Football Club yahurengeje no kongera kurengurwa na ekipe ya Rayon Sport. Bugingo Hakim ari nako kamisero umukino amubwira ati kuki utari murarengura vuba vuba we Bugingo. Bugingo arengura, abareyo bati iyo mana dusenga irakomeye, ni Imana yumva amasengesho. Ubu noneho ibintu byajya mu buryo, nubwo igitego kimwe kidahagije ariko byibuze ubu ngubu abareyo barumva uko biri kose, ubu ngubu bamerewe neza. Ariko umusore bita Ishimwe Fisto atsinze igitego cyiza pe. Abantu ntabwo barimo barabyumva, bamwe baragira bati igitego gishobora kuba gitsinzwe na Kevin Muhire, abatabibonye baravuga bati Kevin ashobora kuba yakizeho umutwe, ariko igitego ni cy'uyu musore Ishimwe Fisto, ikaba ari injury break. Ati mureke umusore watsinze igitego Ishimwe Fisto, turebe ikibazo yaba yagize. Hagurutse bati nta kibazo cyabaye. Mbona uwitwa Rwaka na mubeceri n'umwe yigeze ahagurutsa, ntabwo arahagurutsa umuntu wo gusimbura. Arambura Bugingo Hakim, shakisha kwa Azizi Basane Kuranyi, Ishimwe Fisto amukuraho, aragucenga Kevin Muhire aramwihorera bati icyo namukoreye. Uwitwa Sefari Ramata bati nta kosa twamukoreye.